ザークラマン。何？ウェテガトアンボニのままかよ。つまり水にこのブニパティしてみる。で、ビビダン。一緒に時間。うん。はじめはこすぎはいけるぞ。うん。ギュランブリラフォーグなんだよ。うん。すぐにこのアファギッチ。ワッディビビダン。トラピッチベース。マイギシャスマン。ふたかんです。ダブフテマン。ジェフクイギシャリ。なかなみならびゅう。ウィギシャナリ。オケリジャムジェクブガ。ウリスビリム。In next food, munga kuta, kumba, udige jamu kuba. In next food, sir, what movie? In the next food, munga kuta, munga kuta. I shall say my eight. I shall say my eight. Inza gushumrani wa. Aha, machine ni ma, machine. Uri mako pamoja na visa. In the next food, I shall say my eight. Shura kuku fata. Enda fata. Mugira kandi cyangwa urumburi tayari kukunda cyangwa ubundi se ibintu byose nakubwiye wabifashe yego rero kumwe mugira kandi yego nabifashe ntabwo wakabaye tubije ngo yego wakabaye tubije ngo yes yes sir cyatubije cyengene bishatse kuvuga nyine ngo yego eh ukunda umi cyatubije iyo ukunda umi urangingirije bese urabyumva neza You condone, you just got right. Yes, you are. You will lose what you meant. Yes, Mugirakan. No, you have compete. Ubundi wese ndi ni mpamvu turije tuko utazi icyongereza. Umbiri jambo ryanyikishanye. Urumva? Eh. In. In the case of eating life. Cyane kuvuga ngo mu buryo bwo kurya ubuzima. I shall go to Johannesburg. Ni kuvuga ngo mu buryo bwo kurya ubuzima. Nzajya mu gikapu cya Yohana. Urundi tuwazi bwe ngo niwe wanyawe urakaze mando mbese wanaye kuki urundi mukanya urundi gunye urundi twafata iki ya estresere noneho kari akajambo gafata igasubiye mu twumva in the case of eating life I will go to Johannesburg sibyo ngibyo byose ntabwo bavuga ngo I shall go to the Johannesburg Johannesburg. Nzajya mu gikapu cya Yohana. Nakundaga fashion. Friends, let's try to go.